Amarangamutima yawe ugomba kuyatwara, ntabwo agomba kugutwara ngo agutegeke ibidashoboka. Erega umuntu ku giti cye ni ikinege. Gute se uri gushaka kunshyira mu by'abandi bantu ngo wanjye n'umwana wawe? Ntabwo bikunda. Gusa kuki bo bataduharira? Wagomba kubabwira ati twarebye tubona rukaba hari, ariko se mwebwe ntimwaduharire, wenda bari no kuduharira. Oya, ibyo ntabwo ari ibintu najya kugisha inama abana. Ibi ni ibintu nakagombye gufata decision. Ariko mama wanje, ko wabyaye? Ntabwo nkunda. Oya, ntabwo aricyo bisobanuye. Ndagukunda pe. Ubaze tudose kangahe kuva twamenya, ngiye ko nkurota buri munsi. Nose ubu nzajya ndota, nzajya nze mbikubwire? Wakihanganye. Kuko ndabona gute na Fufu na mama Rita, tuvugishije ukuri. Ku bijyanye n'iki se? Humura, n'uzibeshya akakubwira nabi cyangwa se agashaka kukureba ijisho ribi, ugomba kubimbwira, yaba mama Rita, yaba Faith. Frank wenda bize mubanye neza. Ko bandebaga iki jisho babikoze wiki. Oya, byihorere biriya, nizere ko byarangiriye hariya. Ntabwo bizashoboka. Wambabariye ugatuza. Nk'uwagize n'umwana uza vaje ugasanga bagira ngo ndagukubise. Niko. Nanjye ntabwo ari byo, ni urukundo. Nyine ndabyumva, guma aha ngaha twikundanira ikivandimwe. Ikivandimwe gute kandi uri umugabo wanjye n'ejo hazaza. Abakobwa. Ntabwo byashoboka. Yego ejo bundi uzafata urongore undi muntu mujye muza hano kudusura. Ndabigusezeranyije. Nanjye ngiye kubanza ntegereze ubanze ubone umugabo. Nta mugabo, nta wundi muntu nzakunda, nzarindira mpfa ubwo meze gutya. Niba umbenze nyine uba urambenze, ni uko nyine babenga, ni uko. Mudamu rero sharanganije kweri. Ese ubu dukora iki? Yeah, it's okay. Nta kundi nyine tushaka nkaryama nkayo. Umuntu arakunda neza ko byakira nyine, nta kundi, ariko ngira ngo ni plan. Wewe bite kundi ufunuka amaho? Shuri baramujyanye. Shuri baramujyanye. Ngo iki? Ngo shuri baramujyanye. Ninde umutwaye? Polisi. Je Karabo ntukinishe, Karabo ntunkinishe. Karabo ninde umutwaye? Imitete uba ufite wowe n'ubugambo n'ibiki? Reka mbasobanurire. Ni ukuvuga ngo igihe nari nicaye mu nzu. Urumva bivuga wihuta ariko imba mujyanye gukutubwira. Nari nicaye mu nzu kwa kundi hahandi ukunda kwicara, urumva? Nari nicaye muri iriya ntebe yawe ukunda kwicara. Noneho haza umupolisi ubyibushye ufite intuza hano, ibikanu byahezwe wagira ngo ni inzovu. Araza, akimara kuhagera ahita arakomanga. None akomanze ngira ngo ni indaya wenda zije gukorera kuko madamu wawe yagiye. Kuki utamamagaye wowe? Abundi bakubwiye cyane ngo ugakingura abantu bose utazi. Naboneye kuguhamagara. Ubu ikibazo nababwiye ngo nsigara hano murabyanga. Sinari sinabyumvagamo. Nanjye bose nabimubwiye arananira. Ibyo byo kuva rubizubiza ute wowe? Niko kundi umuntu agera asize musanze kumva ko hari ikintu kibi cy'ububanga. Ubundi wewe reka nkubaze. Ubundi wewe yaba hari wari kubikora iki? Wewe kwitaje nawe muzi. Byibuze nari kuba mari uwo mupolisi. Bari kugutwara nawe. Tukaganira nk'abagabo nyine ngena umupolisi. Karabo ninde bari bangaye? Yari umupolisi umwe. Ariko ubukana afite. Bambaye uniform, wababonye bambaye uniform za polisi. No, yaje yambaye civile. None akimara kuhagera ubwo ubizi uteka ari umupolisi. Wabona atari n'umupolisi. Oya, yatweretse ikarita. Jewe ikarita bwo woze amakarita wowe. Ucuri niwe ikarita wayimenye kuko ngewe amakarita y'abapolisi sinyazi. Wasanga ari umutubuzo ngo yagiye kumufata umwana yawe. Atakara yakubwiye hano bamujyanye. Jewe aramufashe arabanza aramukaraga. Ngaho umva bana munize. Ngaho nyumvira n'ukuri kw'Imana. Mise ninyarira urabona mise mpindura n'ipantaro. Mise nambara ikabuto ndinyariye neza neza ndakoropa mu nzu. Okay. Wewe gute baza bagatwara umuntu uri aha ngaho? Mwese nari guhangana n'umupolisi koko. Reka murekere gutongana nta kituri bubikoreho. Byarangiye sibyo? Tujye kumushaka. Wowe cunga bataza kubajyana. Wewe barakujyana kandi mushakira byihorere nta kibazo. Pucuri ndamuzi. Naramwitoreje neza azi ko igame yose yari imeze. Ashobora gukora ikosa. Abaraza dutange ngo nakora ikosa. Nashobora. Je nabikubwiye ibyo kuzana abagore mu kazi ubundi uramuzana hano. Mu bimwe mu bintu bishobora gutuma badufata. Ni telefone ye, kandi namubwiye ngo ukijya ugikeka ko ari umuntu ukuguyeho gusa, telefone uzahita uyijugunya ntazagire umuntu n'umwe uyibona. Telefone yayisize. Telefone ye ntayo yajyanye, ndabizi. Telefone Buriya njyewe yataye. Ntabwo mbirebye kuko mpise nirukanka nari ntangiye. Warebye iki se? Njye Akabona ko ni ukubona ngo Nta kundi, twagasize mu rugo bamutwaye gusa. Bamufasha, ariko ndabizi neza ntabwo ari budutange, ndamwizeye. Ntabwo bari Ndamwizeye. Baragaruka. Naramwigishije neza uko uyu Ubu nkawe mukino uba uri mu ugomba bicu kumera, ngo sibyo? we turi mu bibazo, urimo urazana ibyo bintu. Reka dutekereze icyo gukora, reka turebe ikindi kintu Rwose twakora, sibyo? Utekereze, utekereze n'ubuzima bwawe, utekereze ko Funga hariya. ujya Funga utugurira. hariya. Jya ugabanya amagambo, kora akazi. Funga. Ugabanya amagambo, baba bagasize ku rugo, bakirirwa mu bugambo gusa. Uzi n'ibindi? Ako bose ni nabikubwiye, nakubwiye ngo Muze mbere. dusige James hano. Kambere. Si byo se nanjye navugaga? Ah, se ubundi wari gukora iki wowe? Wari gukora iki wowe? Rata, waba wamenya ahantu bamujyanye? Bamujyanye ku mufungo urebye. Nyine brigade? Iyi bamujyanye muri brigade, urebye bamujyanye aho madamu mabuja afungiye nawe. Ntabwo bari bugaruke se hano? Ntabwo ubonye ko bashobora kugaruka hano? Ah, ntuzi ko bashakaga bose bakaba bamubuze, n'undi waragaruka. Ubwo baragaruka, ayo data we, natwe baratujyana. None se ni ukuvuga ngo barabajyana nyine? None se ibi bintu kandi mba mbibabwira? Erivi, Erivi! Barabajyana mba barabahekenyesha ibigori murye impuza amakara n'amase baraba. Yewe data we, bana, ibi bintu muyishoyemo sha bizabagwa nabi mwangegeramo. Ariko ubwo ko ngende njyeho nirugire musaza wanjye sha mama Rita, ngewe njyeho n'ukuntu umusaza wanjye yanyitayeho n'ukuntu yankuye ahaga, nindangiza ngo njyeho mugambanire ngire n'aho kumwica, ntabwo mbikoze pe. Se Umeze neza? Ndameze neza. Ikirahure se? Inyota irangiye. Ikirahure? Ntacyo. Ntacyo. Kunywesha umuntu uzi ukuntu burya ari byiza. Biba ari byiza, urumva? Biba ari byiza cyane. Iki kirahure burya haje ibintu by'indwara zanduzanya iyo abantu basangira. Kandi maze iminsi ifite utuntu tw'utugiripe. Umeze neza ko ndi kubona utameze neza. Nta kibazo. None se ngo neza nyweshe ikirahure cyo ntabwo ari ngombwa, reka nkuzanire. Warese tukareka kwanduza ibintu. Oya sinjye nanjye nabyoza, reka ndagukunda mba ngomba buri bugomba, sibyo? Reka nkushakire ikintu unywesha, sibyo? Si ubundi wakwinyweshereje umuntu, nanjye ndajya nitwisangirira. Ibyo bintu murimo kunywa muri firigo nta kantu gakonje nanjye ngo unyerera. Muri firigo. Muri firigo. Reka nze muri firigo. Muri firigo rwose. Akantu gakonje. Reka nze nkuzanire muri firigo. Waje ryari se? Nari mfite icyaka. Araje avuye hanze nyine, araza afite icyaka. Nari maje kunywa agafanta. Njya kunywera mu kirahure, ngiye kukinyweramo, maje kunywa ahita nawe ashaka kunywa. Kunywera ngo mucyagera biracyabaze. Umeze neza ariko. Yongeye ikirahure cyawe nanjye nakinyweramo. Waba adafite morale noneho. Afite morale nyinshi. Brother ntacyo reka nkuzanire. Ntegura ku kantu nanjye mfite icyaka rero muri firigo niba ari akantu. Oya ngiye kubyiga kandi unywera harya mu tazo ya shyira mu kirahure cyiza cya kindi. Courage kabisa, ndabona ari sawa. Ubundi se kanzane mushyire noza. Akwanje ufite ikihe kibazo? Habe nuko ari utuntu nyine tw'imirimo myinshi barambanye ikibazo. Gusaba icyo kunywa ukamuzanira itasi. Itasi irayibaze nawe. Buriya nuko rero mu buzima busanzwe nkunda kunywesha itasi. Ariko ni fanta ibiryoshye nta kibazo. Akarahure. Akarahure nta kibazo rwose. Ibintu by'akarahure nta kibazo. Ukareba neza. Isuku burya ni nziza pe. Isuku ni nziza mu buzima. Aba ari nziza mu bintu bibaho. Ariko umuntu iyo yanitse ku zuba sibwo mikorobe zishiramo buriya ubutambaro ntabwo aba ari byiza. Ka tujye kubishyira ku ntuza. Ku zuba, izuba ni ryiza. Fe, uraho? Uracyahari? Mboza ndakineza. Mbega narifashwe pepe. Brother. Guys, iyi game ndabona ari hatari. Irasaba umutima ukomeye. Ntimucike intege man. Ntimucike intege kabisa ngenda bizeye. Nta gucika intege. Nta gucika intege ahubwo. Dusoza game yacu neza. Ako boss. Ubu ngubu ntago bari abantu aribo barimo baradutanga. Twagiye tukabakura mu nzira ibintu bikarangira. Twasoje game hakiri kare. Kuki buri gihe uzana ibintu bikomeye gusa? Ntubitegereze ibintu byoroshye. Ngaho nganyumvira. Ubu se ko bamujyanye noneho? Njye nifitiyemo ubwoba, ahubwo njye nari gutekereza niba bikunda tuve hano tugende. Twimuke dushake ahandi hantu tujya kuba. Njye nanatekerezaga ya mafaranga wavuze azaguha ayaguhe, twimuke tuve aha ngaha. Ibyo avuga nibyo. Twe dukwiye kuva aha ngaha tukagenda. Kuko ntabwo twize niba Pucura atari budutange, mu kanya bashobora kugaruka ari twe baje gutwara. No, reka mbabwire. Iyo game imeze gutya wirinda guhubuka. Sibyo? Saba tuze, utekereze icyo gukora. Utwarwa n'uburakari gushaka guhita uhubuka ukora, ushobora gusanga wicukuriye urwobo. Pucuri naramutoje. Ndamuzi neza. Mutoje. Ntibashobora kumufata ngo atuvuge. Hari ahantu uziko bahita muri ndabyemeye, bashobora kumukandara akatavuze Uzi impamvu Pucuri adashobora gutekereza kutuvuga? Nuko azi neza ko isaha n'isaha ntamuvana. Uziko hari ngo barishyira ku twuma tubiri ngo baka Urumva mvuze nawe nta mahirwe yo kuva hariya aba afite, ariko kuva azi neza ko nsize hanze yaba yizeye ko anytime namukura hariya. Ahubwo buriya we kuko azi ko ntacyo yakoze ashobora kutuvuga kugira ngo asohoke. Erega abakobwa ntabwo bazi kwihanganira uburibwe. No, reka mbereke ntabwo solution yo kugenda. Ahubwo mureke dutekereze icyo gukora. Sibyo? Iyi game twarayitangiye. Nta mpamvu yo kugira ngo tubuke dukora amakosa. Turebe ukuntu tuyisoza neza, twicomokere, mbareke namwe mugende nanjye nkomeze. Ese twayisoza gute uretse gutandukana? Erega buriya nibaza baradutwarira rimwe twese. Ariko tutari kumwe buri wese ari ukwe no kudufata buri wese byagorana. Amakuru nanjye ntazi nibyo ndi kuzira. Ako uwadutanze wese urabona ko turi muri risk. Icyo nicyo tugiye kureba. Uwakinishije kino kintu nawe tugomba kumenya tukamuvana mu nzira hakiri kare. Cyane kano gasaza ukoresha. Njye aka gasaza nabonye ko atari seriye. Karabudukanye igihe kinini ntabwo ntekereza ko ikintu yagikora. Njye mbona gafunga umutwe. Twatangiranye ubuzima hano mbana nawe azi ibintu byinshi uri kuva madamu wanjye tundi kumwe na madamu kurinda bamufunze. Ari umuntu uza kuba ari wadutanze aba yarivumbuye akagenda tutabizi akajya kudutanga. Ariko turaza kumenya icyishe nyuma. Cyangwa dufate umwanzuro tujye kumukuzamo. Akumusha gutera polisi. Ahubwo ndiwe ndutekereje. Twanamukuramo rega. Byose birashoboka. Twakwegeranya abahungu bose bakaza. Ahubwo muri ijana ntabwo mari. Byose nabyo nabishobora. Utaza se ngo dufashe. Reka njye kuri polisi njyewe. Kandi ngo nguramuku. Tugomba gutekereza ukuntu ahubwo nawe avamo n'umudamu. Na madamu bose bakavamo. Twagiye ubundi tukabakurayo. N'ubundi igipfa gipfe gikira gikire. Tubirangize. Mu gihe tukigutekereza icyo gukora. Mukomeze mucunge hano. Umuntu wese ushobora kutwinjira adutunguye. Sibyo? Njye imbunda yanjye irahora iri tayari. Ikindi cya kabiri. Ragira umuntu ukinisha kwinjira aha ngaha ibintu arakura. Ntimupfe gukora ikosa ryo kwitaba telefone yose mutazi. Yes, ko washaka gutrackinga telefone zanyu. Reka njye ntabwo banza. Amva ngo iyo batakuzi se ntabwo twabanaga. Iyo bigeze mu iperereza, iyo bari guperereza buri wese baramumenya. Kirakorwa. So, urumva ariko bimeze, nanjye gupanga igikurikiraho ndabamenyesha. Iyo mite turi kwizanisha, umenye ko aha turi mu bintu biri seriye. Ntabwo ari bya bindi byo mu cyaro mwamenyereye. Ikibazo cy'abantu bo mu cyaro rero mutiga. Yumvikanye? Wowe uraguma hano hasi, wowe zamuka mucungire hejuru. Umuntu wese ushaka kutwinjira. Njyewe njye hejuru cyangwa ubwo iri dajya bari. Reka njye hejuru ngo agume hasi. Sawa, mucunga. Muri akano umuntu wese ushaka kwinjira muri iki gipangu adutunguye. Ubwo nimubona namuzi nkora iki? Murase. Njye sinzi kurasa reka ntabwo ngiye kubikwigisha. Ntabwo bishoboka mbikwigisha n'ibintu se bikomeye. Aho muri kadaje ukwiye kumenya imbunda bro. Mugende. Wajya umumfasha. Ukwiye kumenya imbunda. Ubu se umunsi amabandi yakwatatse. Kahanyumvira. Abangaba nabo. Ego Shafi. Nagira ngo rero nkubwire ngo nshaka amafaranga. Nshaka amafaranga rwose Shafi, urumva? Iriya diri wampaye gukora. Gahunda yo kwica umuvandimwe, gahunda yo kwica umuvandimwe si ibintu byoroshye, urumva bisaba kugira ngo umpe amafaranga afatika. Nyine mpereza amafaranga yanjye mwana. Ngo nyagusubize. Ariko sha wagabanyije ubunyamugi. Ariko ye nta nkoko iruka rwose peti, nta nkoko iruka. Niba ushaka ko nkukorera diru, mpereza amafaranga ngo nze kuyafata. Ariko jawe ubwenge bwari bwiza, iyo butamenywa na bose. Wowe umva, va muri aya magambo urimo kumbwira menshi, va muri aya magambo uri kumbwira. Sange kuri telefone yanjye handitseho amafaranga twasezeranye. Hari ikindi? Ubundi gahunda yawe kuyikora rwose ni nko kuzimya buji, ariko byibura nanjye mfite iki? Kashi zanjye nzifite ku mufuka. Okay, niutinda kandi urasanga nisubiyeho rwose. Terabwoba ryawe rigabanye, ngiye gahunda ihari. Ohereza amafaranga, utayohereje birakureba. Ugiye kuyohereza? Sawa, atabikora se ngo arore. Koko James, amaye mungu ko yigunze ra byagenze bite? James, meze bite bro? Ikibazo cy'Imana. Uri kubera ibintu byose uba bigize ibintu byoroshye cyane. Mbese ikintu cyahatari ni ibiki? Byagenze bite? Urumva nta kintu cyahatari gihari. Ikihe se mani? Ko ndeba wigunze wayango wagira ngo wapfushije. Simbizi ikibazo ufite ubu ngubu. Ikibazo cy'Imana. Mbwira mani niba ari icyabaye. Famiye byagenze bite? Hari ikibazo kiri mu cyaro. Uri. Pucura azagaruka cyangwa azagaruka. Ese ni ibyo? Yakoze bayo. Ni ibyo byatumye usara gutyo? Ndakomana uzi ko uri mu rukundo burya? Uri mu rukundo kabisa. Papa. Ubu wicara ngaha, agasura kakobaganye, urimo urarira. Kuki buri gihe ibintu byose byoroshye bro? Nese ikintu gikomeye gihari ni iki? Ikibazo Pucuru mufite ikibazo? Babuze kuza gutwara abantu nkamwe batwara Pucuru w'inzirakarengane. Dutahuriye namwe bro. Pucuri bamujyanye bagiye kumubaza ari gutaha. Bamubaza nkande ari byakora. Bamubaza nkande man. Narize abantu bose bajya kwitaba kuri polisi bose nuko baba bakoze ibyaha. None ubizi gute nimba ari bugaruke? Nimba bari bumubane kugira ngo aragaruka nese ari icyaha yakoze. Hari igihe bamukumana kugira ngo namwe babone uko bava. Ntabwo bamugumana. Si umuntu bamubika nta kosa afite. Ni ukuvuga ngo we yagiye mu ibibazo. Kandi ntiyagoye inzego wenda bamuvuge ngo yari yanze. We yagiye kubazwa ari butahe. Ikibazo ufite ni ikihe? Waje uricara akantu k'akagabo karaza kakicara kakiriza ngo ni ukubera ngo umukobwa ngo yagiye. Fufu mwiza. Meze ute se? Meze neza. Fufu nyine arakubwira. Nyine ndashaka gusaba imbabazi. Rero tuba twashwanye tugatana amagambo kandi nta kintu dupfa. Rega jye nta nubwo buri ibintu by'urukundo nari mbirimo narijijisha kugira ngo ndebe ukuntu mwitwara. Umva ye. Ni ukuri. Sha subizi ko ndagukunda, uri umwana mwiza, uri n'inshuti yanjye. Sibyo? Mbabaye tuzongeye kurebana uruzorige nawe, tujye turebana nk'abana b'Imana bazajya mu ijuru. Sibyo? Kandi nzi n'umuti watuma ijisho ryawe ridatukura kubera ukuntu ngukunda. Ni uwuhe? Najya kugushakira uduti two mu cyaro twakiramo. None rigiye kuvamo burundu ndareka reka. Wambabariye. Wambabariye. Ibyo bintu byihorere wawe. Ubwo se musubiranye nazongera nk'iyo. Oya ntabwo nabiguze nagutse ikibazo ngo ndagasubira papa wawe koko. Reka reka. Ese ubundi mubayeho gutyo mutari gukundana mwabiki? Twarabiretse. Maze ubu ngubu basigaye aca hano nanjye ngaca hano. Ukuntu wamwihambira. Shaka urihambira. Tugiye tuvugisha ukuri. Ukuri kw'Imana cyagiye turi mu cyaro ntabwo nzi ko bino bintu wabishobora. Wari wakundana ngo wumve ukuntu bimera. Njyewe reka ndi muri eti twagute bya bindi umuntu atangira gukundana ashaje. Nuko rero gukundana ashaje nabyo birakatsika. Kandi urujyo. Ewe, none hari ukuntu wigiraga romantike nkabona si ibintu byawe. Ubuse gute? Ewe. Kumutamika? Uzi kubona umuntu w'umukecuru ntabwo sinzi wenda ni okay wihangane kuba mvuze umukecuru pe wigize umwana. Nari nsigaye mbona ari njye mukuru. Bari gukora mu bwanwa. Narisubiriye usanga nabaye akanyamafuti. Uzi ko burya ari ukukubona uri umuntu w'umugabo burya uri akabwa. Ya papa papa. Wivugira ibyo ushaka tu. Agenda. Umugabo koko umugabo aricara ngo umukobwa ngo yagiye mu kanya noneho ubwo ntabwo uri gusinzira. Uzi ko ibi ngibi imperuka muri segonderi ribuka ka kajama kigeze kurwara muru ngo gakeneye umukobwa. Bakajya guhamagaza umukobwa akaza muri domo. Shama none nawe uri kunyerera filime. Ibi ntabwo bishoboka. Umuntu w'umugabo mani wigira ibyo bintu. Bucuri yagiye bagiye kumubaza nta kindi kibazo cyatari kiriho nta cyaha yakoze. Akora kugira umutima. Ndawugira nyine. Urawugira. Ndawugira. Uramutse uwugize rero wahita ubona agahinda mfite nimba kari akanyabwo. Akoze agahinda wapfushije ahubwo utanamutera umwaka uriya mwana w'abandi. Utamutera umwaka nta kibazo afite ari butahe. Dore reka mubaze kandi nsubize. Mbaze. Ibintu bizagira iherezo ryawe. Ariko si ibihe bintu ikibazo ni ikihe? Ko nakubwiye ngo tuve aha tugende. Warabyemeye? None se ikibazo ni ukuvana. None se kuki uri kuvuga ngo ibintu bizagira iherezo ni ikihe kibazo cyabaye? Gusa ngo twipucure, upucure arangwa munyerere. Ari bugaruke. Ari bugaruke. Aragaruka. Aragaruka humura. Aragaruka nta kibazo cyataye cyabaye. Ahubwo wowe waje pucuri. Akumana wajya uba umuntu w'umugabo. Ubundi se tuvuge ko yaba agiye koko. Waza ukicara aho ngaho ukarira cyangwa washaka icyo ubikoraho. Umuntu w'umugabo ntabwo yicara ngo arire ikibazo cyateye, ashaka igisubizo. Hakuwe waje uricaye byibura se wagiye wigeze urushaka umuntu uramubwira ati jya kundebera uko ameze. Waje uricara bamutwaye, uricara uraryamye, urabyutse, urarize. Igisubizo ni ikihe? Biri butange iki? Biri butange iki mu by'ukuri? Umuntu wishyuye mu nkunga. Twiyunze. Ngiye gutyo nta ribi. Nta n'ikibazo twakongera kugirana. Ugomba kubwira. Usigaye ubura ukuntu umuntu atayitwara. Mbega umumama. Undi ati ikihe kibazo? Gusa nawe warabibonye. Nako najya nshaka kuvuga ku bantu ariko nanjye narabibonye. Reka tumuvuge. Kurana umusiri kutwumva. Gusa ubivuze. Uzabivuga. Ariko vuba ntabwo ugira amagambo. Njyewe kereka hari igihe nk'ikintu gishobora kunciye nkabibwira nk'umuntu umwe. Ariko ubu ngubu ntabwo byacika ko byateye dushwanisha nawe kandi twari twiyunze. Tumuvuge. Nyine nigeze gusanga. Urumva? Dore naraje nsanga nyine yari afite fanta ahita yisukamo hariya twogereza amasahani. Uri kumva? Mbona arikanze nyine mbona arahindutse mbona ntabwo ari anti nzi. Urumva? Noneho igikombe inoza ikirahure ntabwo nanjye nshaka kwinywera nyimusabye ngo nyweremo aranga mbona arahindutse ahise agifata papa je nawe nkabona sinzi ukuntu ari kumuvugije nyine ukabona nyine ntabwo akiri ameze nk'umuntu wabuze amahoro. Ameze nk'umuntu wabuze amahoro akarigifata akagenda ngo kanze ngo njye yabwa se uyu muntu uzi ko yagiye hanze ngo agiye kwanika igikombe hanze. Urumva atarongeye agasara sha. Yarasaze. Agaruka ariko ngo izuba yaribuze kandi izuba ryari kuba ndamureba akasigaye. Yego mwabashize. Nshobora kuba ngiye gusara. None ubwo ubwo ntazagira ibisazi bizamwerekeza bikamwikiza ari gutwika ino nzu twese tugahiramo. Yego waba mugani. Kwazashatse kurusha twaba tumuziritseho. Sibyo. Sha. Cyangwa wenda bikamungoza akagenda agafata nk'inkara akaza agasuka mu biryo.